Najaga kuvoma mu ishyamba Nyamirango na Ruvumu yikoreraga ibibindi ubwo ntago yata ishuri agiye gushaka amazi abana basibaga ku ishuri basiganiraga kujya kuvoma ibyo ntago bikiri ikigega rero gifitiye abaturage akamaro gifitiye abaturage ibintu byinshi byawe cyabateje imbere muri make aho mbona ikigega nta kibazo nkigira cyo ku mazi kugira mu murima ku gihe abana bakaza ku ishuri ku gihe bongera ngashora inka iriya dukangoma ariko urebye isuku yari yongereye tugutekera ku gihe cyabateje imbere muri make amafaranga batakazaga batangaga bajya gushaka amazi barayazigamye bayakoresha indi mirimo begerejwe amazi n'ingagi zifite umutekano ko nta muturage gikandagira muri parike agiye gushaka amazi abambashimiye rero inkunga mwabateye mwarakoze.